Attenzione, capisci, non gira. Nizera come mezzo nezza c'è ne capisci. Match come c'è ne match. Yakafu Champions League capisci. Match yambere. Kipe ya epiana irigucina na kipe. Yagantika mu gihugu cya Somalia. Hariya muri Mogadishu capisci abana mu ntambara. Mu ntambara ara capisci aba barahunze ntambara bakaza gukina mu Rwanda. Nyaka no mukino akabaza gukina hano. Kuri prestation amahirwe cyane ndetse na favorite kuri equipe ya IPR iri mu rugo ngira ngo no buryo igomba guprofita kabisa. Attention, gitego ni kimwe kuri kimwe hagati y'impande zombi. Gitego kandi rwa equipe ya IPR cyatsinzwe n'umuvandimwe Victor Mbauma kuri pass nziza cyane kabisa, kuri pass nziza yaratanze kwa Apam Asongwe. Mupira ukaza kongera ugahindurwa neza cyane kabisa ukamusanga muri Sefafansa akayitarangiriza mu izamu Victor Mbauma bazamwumva kabisa. Attention, reka turebe mupira ufitwe n'abasore ba ekipe ya EPR. Ni kufra ya ekipe ya EPR, ni kufra ya ekipe ya EPR mu rubuga rw'amahina rwabo n'ubundi mu rubuga rw'amahina kabisa. Bafana bo ni benshi cyane kabisa baje gushyigikira ikipe PPR. Ati ko byagenda kose rezilita zizaboneka ibyo mwadutega iminsi. Ati wereyo gabanya ibintu, gabanya ibikabyo. Ati twe tuzawugezaho cyane kandi n'amatsinda tuzarenga. Abo na bafana twagerageje kugana na IPR mu kanya kabisa muri half time show. Nibyo babaga bivugira kabisa. Ureka turebe mpira hagati mu kibuga imbere y'iza. Marika piruca hejuru umuvandimwe Ismael Shimimana gerageza ishoti rikomeye cyane, ariko umupira uca hejuru gisamu gato cyane kabisa. Umuzamu wa ekipe ya Gadika FC bamwita Arkadi Ariasi Adekureni, kuko musore w'umuhanga cyane kabisa. Muramubona umwe mu batanu b'amahanga. Ni kufra ya IPR n'ubundi igiye guterwa n'ubundi kabisa na Ismael Shimimana. Pichu bebebe, attention, atari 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 kabisa. This is the Prince Stadium, ni mikino ya CAF Champions League, imikino ya CAF Confederation Cup kabisa. Reka turebe icyonzemo Shacha Mbauma. Mbauma mpira ngufata. Attention, cyangwa umuntu hariya teteza karaga umuntu reka turebe umupira ugarukira abasore ba ekipe ya Gandika bamwita basket karuhanga. Aba akabye cyane, aba akabye cyane, ariko nzamwica binankoreye nzamwica binankoreye muri Nyarugenge. Sibyo sibyo kumva kabisa bavandimwe banyarwanda, banyarwandakazi, umuntu nawe uri ahantu ngiyi ngamba ngabiye namwe. Mu by'ukuri iyi si turagenda, ariko ibi tugendaho ni byinshi cyane. Bavandimwe binankorere rwose mbibabwiye. Reka turebe n'ubundi ni Ishimayeli Shimimana Pichu bamuterekasi. Ni kufra IPR Pichu yabaye igihombo. Reka turebe Asongwe bahitemo bihuse cyane. Asongwe Asongwe, reka turebe umupira ugarukira kwa Shaibobo. Shaibobo Edin Shaibobo Ashraf. Atansi imbere y'izamu. Marikawa muzamu kiko umupira uvanaho kuku pira tautaka vizuri sana kabisa. Attention, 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 match ikomeye cyane. Reka turebe umupira wa ekipe ya Gandika warawuzamukana, ariko umuvandimwe y'inusu awutereka hanze no kurengurwa n'ubundi n'abavandimwe ba ekipe ya Gandhi FC. Asongwe ni umusore, Asongwe Apama umwe mu batarama abasore cyane kabisa. Asi ikosa sifura tuwapi kabisa na avantage. Ati ni avantage ariko umuntu bita Victor Mbauma
umutaramo bafana ba ikipe y'Epera bazamukunda cyane kuko iki uburyo ki akina baro ewa nafite tactique nyinshi cyane na bintu byo gutindana baro fata kuri baro tushe rimwe ewa ekipe ya Gadi yakodesheje umuganga wa ekipe niwa AS Kigali nahoze mbona hano hepfo abasimbura ni batatu ikipe yaciriritse bavuga ko yanahashye bavuga ko yanahashye kabisa bakinyi nabibura ubundi abanyasomaria nago bari kwa braka nago bino bintu bibabibaho aba ngaba nabahashye kabisa aba babavanye muri za Senegal no kuri Equatorial ibi bintu byo kunuze ndakareka abanyasomaria baba bajya gusa n'abanya Ethiopia baba ari abantu bataramu barebare ewana bafite taye ndende ewana ubwo rero ari nako habaho Ram Prasama Guerrero no ko gahunda zimeze Zambosko Luboneka Zambosko yinjira mu kibuga ishina saba mugangoni kabisa Shirinina Saba mugangoni tansio twasongwe gera hirya byo bintu burimo nibiki dore abafana ngabariya ni benshi cyane umufana we yakubise kabisa hano kuri Pre Stadium muzatsindwe ariko ibindi byo kuyivugishwa ngo nago twabashyigikiye ngo iki ni iki ngo ivi na ivi wapi kabisa umufana bakoze icyo ashoboye icyo agomba gukora ni ukugera ku kibuga akagushyigikira then nawe ugashaka rezulta tansio shay bubu twirugaruka muri defense n'undi ya ekipe ya EPL ginosi yarakabye no sumu yarakambye kabisa amwe na kano na ishimwe Christian amwe bataramu bakabye mugiye Tadeo Riwanga Tadeo Riwanga ndebera reba yasize ari asiga ikivu ndebera kuno bimanukira bataramu Tadeo Riwanga naba mbeshya atansi yo mubwa atari ko pira Pavenzia mpira ufata neza cyane kabisa Samu wa ekipe ya EPL Pavier Nzira Munya Congo Brazzaville mwana hari ya Brazzaville kabisa Congo lizo hari hafi ya Zagabo hafi ya Zagabo kabisa urabona hari za Cameroon muri navuga nago navuga kari muri West Africa na Afrika ni mwa West ukuntu ariko nanone ni muri arubavu rwa Afrika nyine ataramo babana tembera akajya kuri nyanja ya Atlantika n'ubundi kabisa ara muri za Congo Brazzaville bari sa cyane njya gufata maybe nagufataho ariko ni hafi kabisa ubwo rero nuko gahunda zimeze ariko mujye munakora subscribe mwa bantu ibyo bintu rwose ibyo bintu wapi kabisa ukundo rw'abanyarwanda nirwo rutubeshaho gerageze mukore subscribe then ni munabikunda mu sharing abandi babibone abantu bagende babeshye cyane natwe iyo dukora video guse ndetse tugakora match tukabereka ibintu byiza tudukeneye ko bigera ku baganya mwishi kabisa attention goal la la hey bigenze bite nagare igitego se bigenze bite reka turebe tansio musifuzi ati muzano hari abayikosa ni penalty meze bite ati umupira no guteka imbere izamu wapi kabisa nacyabaye ati hari abayikosa bari barayimu kipe EPR kabisa arigerageje uburyo bukomeye cyane kabisa ari confirmye win ya mbere kugira ngo byibuze isigare nayo yumva iri safe kuno reka turebe shimwe Christian shimwe Christian shimwe kapazi shakisha Tadeo Riwanga attention fitina ombalenga
Chenga Baba, attention, even if it's more got from me. In Beriza, Maricon, Victor Pomariana Hajesakare, Arikumuzamo Kiku, Quoculas. That's a chief from my name, I tell Nago Mame, name of Jan. Mita. Tanzio Kavisa. Keep it about one guy, don't go away, I come baby, come a simple animal chan. Don't go. Mubare behind a hip for Mibachi, Umme Babidi, but tattoo, Umme Babidi, but tattoo. No, you are quite sure. Bunny, no gun guys, Gary, come in. You keep your Kaitabi, a keep a Pierre, Viano Epachan, Muri Media. Abanyamakuru b'ingeri zose bacitse urondogoro reka turebe attaque danger equipe ya Piana ni kompira barutakaza asere ma equipe ya Gadika barago bakaneza cyane kirana neza cyane Kaibubu kirawo muvanaho muze akazima ko niko kwa Santino kabisa ebenwa so mukani nabwiraga ngo vuye hano hepfo reka turebe equipe ya Gandika Gadi cyangwa umuntu hari attention kinesha umuntu bo bitaruboneka boss ha ba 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 Pitino Borenga, I'm Gini Sharia Kavisa, Sinu, Dinjino Zagatitu, Sampino Zachira Zomutuari, Kasukuma Kabjina Gachesari, even in Babikomechan, Teatre Shaibobo, Ambuchan Rongo Government to Gakabiri, Atansa Genda Jangra Kapira, Dribong, Teribita Dribbling Skirizi, Takoringo Pira, Atansio Tariko, Echirucha, Chumutaramo, Shaibuba Fitinejan Maguru, Shaibubu Movement, Tiona Garisawa, Navi Fuza Kubaku, from the beginning. Cyo bubu no muntu ari fast no muntu ashaka gukina za baro zituje kandi anga ibintu bye n'ibintu bya mfiririzo nare bikuno muvandimwe Victor Mpama akina tik tak fata bolo pa baro iremere cyane tipe arashaje ari kuno abana gusereza neza ko tubikonfirma ati nima ko ni kospa cyo bubu afite baro azi baro ari ko speedy naga risanwa rero kugira ngo we privara buriya araka no babwiye ati muri session ya iga ati kugira ngo we provarari kirito ugomba kufite wumva umutoza then ufitinga team tactics uguri kumva twin ufite individual tactics umutoza sho gushima zigafitinga team tactics then akagukoresha uyu Victor Mbaume rero uyu Shaibu by mean and Sharaf Ashraf El Shaibubu afite baron ariko ikintu cha speed naga ricyo kabisa naga ricyo ibingibi biza byatuma cyane muri media ni gusa uyu nago amukoresha na privara ah mukambeze cyane ashaka yenda reba uburyo ki uyu muvandimwe wa Reyakina uyu Ruvungu Nzinga Heritier afite speed nye yego ariko ari rigid ndetse ari fix usho ashaka ko afite baro kwimukura wapi akaba ari strong akayiproteja baro akayigumana akayikeeping so rero ibyo ngibyo Shaibubu nabyo afite n'umuntu ufite intege nye mu maguru ugirize iki rero urumva ko nagarika iteneza cyane kabisa ku muntu w'umu midfield mwiza cyane kabisa kintu kipe number 1 mu Rwanda kipe PR nago mvuze nabi ngo ni ya mbere according to the result ibyo iduhereza ibyo yakoze n'ibyo izakora ni byiza egite ubwoba ah iteye ubwoba cyangwa nago iteye ubwoba mumbyire ndi gukabya Oya, ikipe yari igaragaje mumbabarire cyane. Kambere ke match kabisa. Match iryoshye cyane. Asantino kabisa. Asantino baba. Thank you.
egiye gashiramo miliyoni ziri agent ubwo nuko yitu yo niri agent nuko yitwa kabisa na kinyarwanda twabona then ubundi ibintu bigahinduka papo icyo cyita cyikoreka rero kwigirirwa mu protein nyinshi cyane mujye murya amagi mwabantu mwe nago rihenda ari bari gura 200 mujye muteza abantu bana bari kuyatambaza mihanda mateza imbere nabo bibonera gafaranga muri nyarugenge kabisa urangaye inzara yaguhitana ibintu yabikomeye cyane ibintu nago biba cyane cyane kabisa attention de Mike siga attention ti sifo uyu musifo kurandera nyina sifra baro yarenze kandi ni zagora na cyane obita pazi amfino mwa Congo Brazzaville araba mwiza mu gota gatambagira kigira kizira no muri ibira mu kibuga gatatu tipe twa ikoresheje kabisa twa ikiri umurongo nagiri kurenga ati nago iri kurenga umurongo equipe twize bien attention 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 kabisa reka tureba fitina umborenga bamukubita kanu hariya bata mute gitugwa mukine nawe ibyo koko mukine nawe kabisa bagurutsa muganga bakodesheje uhageze Kigali atirukanga shaha agafaranga katanzwe byo kuvura hariya muzamu koko muzamu nago bimeze neza ushobora kuba afashe n'ibintu bya ni muri tugu ushuka hadi ashobora kuba afite pene kabisa no mu koko buryo muri tugu kanya kuyemo baro akuyemo baro iremereye cyane ntabwo byabura acyamba macyo akimeze ngo ndabwo ndacyafite amba cyakoze kwinywera ku mazi yagaze na Cristiano zamagara za ba Cristiano cyatandara rukundo ati ko turi kufita na kimwe ngiye buri namwemeye taramari fita ari fiti nabana ni cyataka kabisa cyatuka hongo eh nabana simusa Qur'an wikipedia ya gadika La numéro 10 Attention kabisa zagorana cyane ya treben ki pepe na ndu gushaka cyo cyo kwishyura ika ya yishye kabi matansi yo poto bobo tariko uwo bita Victor Mboma agiye kubyura mukuntu umpira muzamara asotse neza cyane kabisa fata kuri poto kuri go post zamuka ha iyi poto shinza kabisa rao defia umpira ndaruka attention cyangwa umuntu hari areka turebe atansi yawe serva equipe PR ibi ni biki pira ukirengera kundi ruhande n'undi nakora ngo kuna equipe ya APR no kurengo rwana equipe ya APR nijya na krema zaza ryari sasa gutabara kino kibuga abantu batabye riwanga baba ari kwigaragambya muko bishakiye kino atanyo ritaneza kubera iki nijya krema agize bantu mwibaza ati byagenze gute yagize ikibazo kabisa mu rutugu ibintu bitameze ukuntu abaganga bakareba ibintu bakabura ibyo ari byo nawe bavuga ko arwaye indwara ubona ko zidasobanutse ibi bintu by'abantu bakinnyi rero aba hano mu Rwanda kabisa biba bikomeje kugenda bigorana arwaye indwara abaganga bakubura iyo ndwara iyo ari yo biba bigoye biba bigoye cyane atini kofa ya equipe ya APR kofa ya equipe
ya epi alla kabisa ndo mufana ari yambabarira ah. Yeah baba tipe ameze neza cyane. Attenzione, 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 cosa fai a noi? Mettere una fede, non vedi che siamo qui. Nemo, cucuro primo son, detto a cavanomo, qua qui, mosso capisà, quando vai di te, yagadita. Attenzione, e da tre bei passi, aricon, yebara. E da una corretta, siamo di pancia. Tira. La buttare per un momento di misura se ti sei agadita. Che piara? Il drone, baba va così. Ava fananago, avvicini la cui città in girihasi. I dapiti, ava simbura. O a sigaia, va a nuova gira qui, va vidi. Che baba, wey. Oricumfa. Mi città non in giri comprerebbe. Yaguzi, avanya manga, yadda busia filosofia. Yaria ranzi, umiaka, chumininga, chumininishis. Igatangi, ricordi, vino, giusta, nini, giving him. Nature is a call, a caricino. Vacuacian is a recapture in Shashi Bell, a Casemiro, Chenaka Pass, Shachishan. Ah, baba. Shimayani. Ah, Pitro. Shimayani Pitro Murjans, Kavisa. Nana Wingozi. Arundi Navanava, Navakas, Baba. Abataramu cyane muri Afrika y'urasazuba baba ucunga abarundi baturi hejuru twa turi muri range imwe kuri nuze kuri rutonde rwa FIFA ariko abarundi bafite ibintu bya buryo cyabitegura ukabona harimo umuteguro nyine kora nabantu bari seri ibintu byabo na bintu by'akavuyo azugasanga ibintu anga muri ferwa fanga ibintu bidateguye na imikino y'amasatangiye ara ba shift daragiye ibyo ni ibintu byose bigaragaza isariyaje kuba utari seriye nabyo ni bimwe mu bintu by'impacta kuba wagira feira wa losinga umukino ibintu byose bisaba gutegura ibintu byose bisaba kubitegura kabisa ukabihereza umwanya then ubundi no matter how ibintu bicamo abasore bagadika bari gukora amakosa imbere y'izamu bishobora kuza kuvamo n'igitego n'ubundi bikaza kuba ibibazo bikomeye cyane kabisa. Kanya gatoya ndaza kuba numva ibyo Thierry Forge ari buze kuba atangaza muri press conference ndaza kuza kuba mbyumva ariko sa attention tariko muzamu arasohoka neza cyane agapira aragafata kabisa araho mutamitse match nayo iri kugenda igana ku musozo. Match nayo kabisa iri kugenda igana ku musozo biracyari gitego kimwe cya equipe ya EPL ko gitego cya DKF timu naisha hapa Somalia Mogadishu kabisa mwihembe rya Afrika baturanye na za Eritrea baturanye na za Ethiopia ruguru ni za Eritrea muri Asamala reka turebe Mugisha Gilbert baita mutrikasi ni kufra ya ekipe piana kusari kore Mugisha Gilbert akase milo lizo kufra ira hano heza chane kufra ira hano heza achiane kabisa urani yunu sayi hagazo rekatrewe. Simbo sa kuruhana chipe ya gadika nimero mapu.
substitution kuri equipe ya Gatika abakinnyi barangiye abakinnyi bari bane barangiye e baba we ye baba mpega ibintu epi ari kurata ibintu eri kurata ni kukina ibintu bya cyana bya giswa ariko bra buryo bwo bwafatika kabisa sha equipe ataka kabisa epi ana ayajajajajajaja mukore subscription ibintu bigende fresh kuri World Star 250 channel T Star Show de Manica ariko yo mwariko tiduhura mu kiganiro FM Sport kibanda ku makuru y'Iburaya hariya kuri Sana Radio 99.9 Chesello FM kuva ku isaha y'isambiri kujya ku isaha y'isatatu ni buri wa mbere ni buri wa gatatu ni buri wa gatanu kabisa tuba turi kumwe na best commentator muri session twahariye topika tuganira kuri projet za mwa Crebe mukunda hariya ku mugani y'Iburaya match nazo ziri kugenda ziba uyu munsi amakipe nka za Liverpool araba yabanye amanuka mu kibuga butanyani mu kewana araba amanuka mu kibuga mu mwanya muto cyane ni saa 11 epi ekipe ya Liverpool da Cops mu gihe za Luton Town match ayo yabaye postponed Luton Town ekipe yazamutse nayo muri iki cyiciro cya mbere cya shampiyona y'Abongereza nyine English Breakfast Premier League nayo yabaye ewana iba postponed Non so se si può fare un'altra cosa. Song a Pama